ngo hahise haza umusamariya mwiza ngo ari mu rugendo, Imana ishimwe cyane, ngo amubonye amugirira impuhwe, amwomoza amavuta ya elayo ngo amushyira ku ndogobe, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi ngo aragenda aramurwaza. Ibi bisobanura iki? Bisobanura aho abantu bagutaye ko Imana ifite ubushobozi bwo kubagukura. Nubwo abantu bakwanga, nubwo abantu bakuvaho, nubwo abantu bakurwanya, nubwo abantu batabona ikibazo ufite ngo bagikemure, ariko ngo uyu musamariya aramubonye ngo abona ari inyuma y'inzira, abona arababaye, abona bamukubise, ngo ahita amujyana amwomora, amwomoza amavuta ya elayo y'igiciro. Mana nk'umugisha ndafashijwe. Impamvu ni iyi, kumwomora kwiwe byari bisobanuye yuko ibi byomoro, mbabwira abakozi b'Imana, Imana ifite ibyomoro, bantu bankurikiye banyumva, Imana ifite ibyomoro byomora ingoma zose. Waba warakomerekejwe n'ubukene, wakomeretswa n'ibibazo, wahemukirwa, wagira gute, Imana ifite ibyomoro byomora. Kandi uyu munsi Imana ije komora abantu bakomeretse, ubukomere bwose bufite Imana ije kubukomora. Tuguhaye ikaze cyane wowe ukomeje kubana natwe kuri Seruka TV na Gasabo TV. Imbere yacu murahabona umugabo wambaye neza cyane, ni umukozi w'Imana. Reka mbaze gusuhuze, uraho neza? Muraho namwe. Makuru ni meza. Imeze neza. Tumeze neza. Nishimiye kongera kubona nubwo nsanzwe nkuzi. Urakoze cyane. Nkuzi nkuzi ku ijambo, nkuzi byose Imana iracyabiguhaye bikuriho n'ubundi. Yego. Mwakoze cyane, turakwishimira. Dukurikiye ninde babibwira? Kabanda Jean Pierre, Evangeliste Kabanda Jean Pierre. Yego, Kabanda Jean Pierre Evangeliste, turakwishimiye cyane. Hagati aho ngaho uhambaye neza. Urakoze cyane. Nukubera iki? Nukubera Imana. Cyangwa nuko waje kubwiriza no kuvuga iby'Imana? N'ubusanzwe nambara neza ngewe. N'ubusanzwe. Ndi smart. Twishimiye kwakira muri Seruka TV, twabaze kubivuga ndetse na Gasabo TV. Kuri uyu munsi udufitiye iki mbese gitsikamutima? Kuri uyu munsi hari ijambo ry'Imana kandi ndumva nukuvuga ngo muri ngewe ndumva harimo ijambo, harimo ubuhanuzi. Ngiye guhanurira abantu barimo badukurikiye bose n'abanyarwanda muri rusange. Urakoze cyane. Isengesho rigufi warishobora mukozima kugira ngo ritwinjize mu ijambo ry'Imana rwose. Ikaze. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, imbaraga zawe n'ubutware bwawe n'icyubahiro cyawe, turi kuri uyu munsi wo kugira ngo tugane n'abantu ijambo ryawe. Nyemerera rero ubane natwe, kandi buri muntu wese udukurikiye umufungura amatwi cyane kugira ngo yumve icyo ijambo ryawe rivuga, kandi natwe tugiye kuvuga ubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Tuguhaye ikaze, karibu. Urakoze cyane. Reka mbere ya byose nk'uko bamaye ikaze kuri TV, reka mbanze some ijambo ry'Imana, nyiri ibindi mvuga nyuma tumaze gusoma ijambo ry'Imana. Abadukurikiye dufate Bibiliya zacu, wenda n'abatazifite banyumve. Ni ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka, ibice 10 ku murongo waho 30. Luka 10:30 aravuze ngo Yesu aramusubiza ati, hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka ajya i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, baramwambura, baramukubita, barigendera, bamusigasigajeho gato agapfa. Nuko mutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye yakikira arigendera. N'umulewi ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo we amubonye amugirira impuhwe, aramwegera amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo na vino, amushyira mu ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza. Amen. Mana ibahe umugisha. Ndashaka kuvugana namwe iri jambo kandi ni ubuhanuzi. Rero ni iri jambo rivuze ngo Yesu akomora inguma watewe n'isi, inguma watewe n'abantu. Niryo jambo shaka ngo tuganire uyu mwanya. Rero ndishimye cyane kuba mpagaze imbere yanyu ndi kuvuga ijambo ry'Imana. Ni ijambo Yesu yabwiye aba bantu. Kandi icya kabiri, uyu muntu kugira ngo avaruke ave muri iyi nzira, manze mwumve neza ahantu yari avuye. Bibiliya yavuze ngo hariho umuntu wamanukaga ava i Yerusalemu, aramanuka ajya i Yeriko. Ariko ku Yeriko yari avuye i Yerusalemu. Bisobanura iki? Mu yandi magambo, uyu muntu yari amanutse mu nzira nziza, ayivuyemo agiye mu nzira mbi, ariko ngo arimo agenda ngo agwa mu gico cy'abambuzi, baramukubita, baramwambura, bamusigasigajeho gatoya agapfa.
ariko uyu muntu kugira ngo kubitwe byagenze bite? Yarataye inzira, yaravuye mu nzira i Yerusalemu, bigereranywa n'ahantu Imana igushyize ari ukayikura. Wera ngo aramanuka agiye Yeriko. Mbibutse ko ari ibintu bitatu mugomba kumenya. Icya mbere, Yeriko ni umusozi mubi. Uyu ni wazengereje Abisirayeli bamwe bawuzenguruka, warabananiye kuwuzenguruka. Igihe bawuzengurukaga bahabwa amabwiriza yo kuwuzenguruka, nibwo ngo Yeriko zagize gute? Zaridutse. Inkike za Yeriko zariduka. Yeriko kugira ngo amanuka agiye Yeriko, Bibiliya Yesuwa amaze gutsinda urugamba yaravuze ngo havumwe umuntu uzongera kubaka i Yeriko. Yeriko hari ahantu yavaga heza amanuka ajya ahantu habi, ariko ngo ageze mu nzira aho nicyo cy'amabandi, baramukubita, baramwambura, bamwambura imizigo, ibintu byose yari atwaye barimwambura. Bisobanuye iki? Iyo wasubiye inyuma mu gakiza ugasubira mu nzira y'Imana, abantu barakwambura, abajura bo mu gakiza, abo mu mwuka bakakwambura. Bisobanuye ngo iki? Ibintu byose wari ufite byose baraza bakabitwara. Iyo babitwaye rero usigara wowe uri gukubitwa n'isi, ni gukubitwa n'abadayimoni. Ngo baramukubita, baramwambura amasigazi gatoya ngo agapfa. Agatoya ni akahe? Ni ahantu hahandi ugera Satani n'abadayimoni bakabona ko byakurangiranye, abadayimoni bakabona ko byacitse, ariko Imana ka kantu gato yasigaje ku buzima bwawe gatuma utapfa, gatuma wongera ukazuka, wa mwuka wa nyuma, za mbaraga za nyuma, nka za zindi Samusoni yakoresheje, burya twavuga ko mwuka wa nyuma. Ariko ngo akuka gake yarasigaranye ngo hanyura abagabo, uwambura wahanyuze ngo umutambyi, sinzi yenda niba ari umutambyi w'iyi minsi simbizi, ariko bivuga ko ari umutambyi. Ngo ahanyuze ngo arakikira arigendera, ngo n'umulewi nawe ngo ahageze ngo arakikira arigendera, bose bamusiga arimo aririra inyuma y'inzira. Impamvu y'iri jambo nshaka kuvuga iri jambo cyane, ngo hahise haza umusamariya mwiza ngo ari mu rugendo, Imana ishimwe cyane, ngo amubonye amugirira impuhwe, amwomoza amavuta ya elayo ngo amushyira ku ndogobe, amugera mu icumbi ry'abashyitsi ngo aragendera amurwaza. Ibi bisobanura iki? Bisobanura aho abantu bagutaye ko Imana ifite ubushobozi bwo kwagukura. Nubwo abantu bakwanga, nubwo abantu bakuvaho, nubwo abantu bakurwanya, nubwo abantu batabona ikibazo ufite ngo bagikemure, ariko ngo uyu musamariya yaramubonye ngo abona ari inyuma y'inzira, abona arababaye, abona bamukubise, ngo ahita amujyana amwomora, amwomoza amavuta ya elayo y'igiciro. Mana nk'umugisha ndafashijwe. Impamvu ni iyi, kumwomora kwiwe byari bisobanuye yuko ibi byomoro, mbabwira abakozi b'Imana, Imana ifite ibyomoro, bantu bankurikiye banyumva, Imana ifite ibyomoro byomora ingoma zose. Waba warakomerekejwe n'ubukene, wakomeretswa n'ibibazo, wahemukirwa, wagira gute, Imana ifite ibyomoro byomora. Kandi uyu munsi Imana ije komora abantu bakomeretse, ubukomere bwose bufite Imana ije kubukomora. Uyu muntu ngo yari yarakomeretse ari inyuma y'inzira, ngo ariko umusamariya amubonye amugirira impuhwe, ngo amwomoza amavuta ya elayo, arangije ngo amushyira ku ndogobe. Ku ndogobe ni hehe? Ku ndogobe ni hahandi umuntu agukura mu kibazo akugiriye neza. Ni hahandi Imana igusanga abantu bazi ko warangiye, Imana igatangiza ibintu bishyashya. Ni hahandi ubona byagucikiyeho, Imana ikavuga ngo nanjye niho ngiye kugaragarira. Ndababwira yuko uyu muntu ngo yari ameze nabi, yari afite ibibazo, yari yakubiswe ngo bamabandi, yaramwambuye ibintu byose, ariko ngo umusamariya amubonye amugirira impuhwe. Imana ifite imbabazi nyinshi kurusha abantu. Imana ifite impuhwe zirutiza abantu. Abantu babona nta kizazo babona, ariko Imana yakubona ikabona ukwiye ibyiza. Abantu babona ko ibintu byakuranye, kandi mpamvu mvuga abantu kuko ntabwo navuga Satani ntabwo mubona, ndabona abantu Satani ikoresha. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo Satani ngo Imana ikoresha abantu, na Satani igakoresha abantu. Imana ikoresha abantu beza, Satani igakoresha abantu babi. Mutandukanye rero, iyo uyu musamariya ataza kuhanyura, uyu muntu aba yaraguye mwiriya nzira agapfiramo. Ariko Imana ishimwe ko hari abantu Imana yasigaje bagomba kugeraho bagakomora. Hari abantu Imana yasigaje bazakubwira neza nubwo arabakubwiye nabi. Hari abantu Imana yasigaje bazakubwira ijambo ryiza ry'igihumuriza nubwo arabaguhutaje. Hari abantu bafite umutima mwiza muzahura akagushyiramo intekerezo nziza. Hari abazakurwanya ariko n'abazakurwanirira. Uyu musamariya ngo amubonye yamushyize ku ndogobe ngo amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, abamwo kandi ngo amwomoza amavuta ya elayo. Njyewe nibajije amavuta ya elayo kuva na kera, nibaza ukuntu mw'iyi minsi abantu bavuga ngo amavuta ya elayo ngo barayakunda bakayarya ku biryo n'iki. Aya mavuta ya elayo
niyo Yesu yakoresheje cyangwa umusamariya yomora uriya muntu. Amavuta ya elayo rero ni bya bindi byiza umuntu aguha, cyangwa bya bihe byiza umuntu agushyiramo, cyangwa za mbaraga z'Imana zimanuka ku buzima bwawe zigahita zikuraho bya bintu byose baguteze. Imana igategura imitego y'abanzi bakabona watambutse, Satani akabona ntupfuye, yateguye kukwica ariko akabona ntupfuye. Imana ikaguha imbaraga zigutambutsa ibigeragezo, ikaguha imbaraga zigutambutsa ubukene. Kambabwire abantu bagiye bayibesha akagira ngo kugira kure niko gupfa. Uyu muntu yataza kugira uyu musamariya, umutambyi yari yagiye, kandi umutambyi niyo wari ushinzwe kuba yarengera uyu muntu. Umulewi nawe yari amaze kuhayita, ariko Imana ishimwe yuko ari umuntu Imana yasigaje mu buzima bwawe cyangwa bwanjye uzagenda gukora ikintu cyananiye abantu. Niyo mpamvu uyu musamariya iyo agiye kuza aza abantu bamaze kubona ko ibintu byakurangiranye, kuko uyu mugabo yakoresheje umwuka wa nyuma mu gutaka kwe. Yatakiye inyuma y'inzira ngo azamura ikiganza, mu yandi magambo umwuka ari ugiye gushiramo, ariko mu kugakanya umusigaranye, mu tuvuta duke usigaranye, mu dufaranga duke usigaranye, mu buzima buke ubona burangiye, Imana yongeye gutangiza ibintu bishyashya ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Bangwa amen. Imana yongeye gutangiza ibintu bya kabiri ku buzima bwawe. Hari ubuzima bwa mbere bwananiwe, abantu bagira ngo bizarangira gutyo. Hari igihe waciyemo igika cya mbere abantu babona biranze, ariko Imana ifite gahunda yo gucisha mu bundi buzima, ifite gahunda yo guha ubundi buryo bwo kubaho, ifite gahunda yo kuba mu gihombo. Imana yagukura abantu bavuze ngo uzahagwa, Imana ikakugira umuntu muzima. Imana iyo ifubye n'abapfakazi ni Imana y'imbaraga. Niyo mpamvu uyu mugore cyangwa uyu muntu cyangwa uyu mugabo ntabwo twabwiwe ngo ni umuntu runaka. Niyo mpamvu umusamariya avuze ngo ndakujyana nkomore inguma. Imana yo gupfuka inguma, Mana we de barasiye glory. Imana yo gupfuka inguma z'abantu bakomeretse, abantu bakomerekejwe n'isi, abantu bakomerekezwa n'ibibazo. Bene wanyu bagukomerekeje, amagambo bakubwiye ni igikomere, ariko ndagutangariza muri iri jambo ngo Imana ije gukomora inguma bagukomerekeje. Kandi hari ibipfuko Imana imanuye byo gukomora inguma zawe. Imana ifite imiti yasiga ku nguma zawe zose zikomoka. Abantu bashobora kubona yuko uruguma rwahonze bakabona ko ruzakwica, ariko mu bintu Imana itunze icyo bita imiti. Imana ifite minisante, ifite minisiteri y'ubuzima, Imana ifite minisiteri ishinzwe ibiza. Minisiteri zose Imana nazifite. Abantu babona ko utazubaka inzu bakavuga ati tuyo manegeka, Imana ikagukuramo. Niba umuntu umwe ari umwe yakura abantu manegeka barenga 10,000 cyangwa 30, ari umuntu ufite ubushobozi, Imana ifite ubasha bwo gukura umuntu mu manegeka y'ubuzima. Imana ifite ubasha bwo gukura umuntu mu manegeka y'uko abayeho. Hari ibintu babonye babona bidashoboka, ariko muri iri jambo birashoboka, kubera ko uyu muntu babonaga byamurangiranye, babonaga byanze, babonaga ubuzima bwahagaze, abantu bamuvuyeho. Reba umuntu waciwe n'umulewi, ariko ngo umusamariya amubonye amupfuka inguma mu icumbi ry'abashyitsi. Mu icumbi ry'abashyitsi ni hehe rero? Mu icumbi ry'abashyitsi ni hahandi uzajya mu nzu bakakwakira cyangwa mu rusengero, ngo amushyira umuntu amubwira ngo murwaze. Imana ishimwe cyane. Ngo kandi ibyo uzamutangaho nzabikwishyura ngarutse. Byari bisobanuye iki? Byari bisobanuye ngo Imana ifite abarwaza bakurwaza. Imana ifite umuntu yakwereza umwe gukura mu kibazo. Abantu ubwo binangira, abantu baduha nica n'ikize, umuntu yaguha akaguha twatuma anyenda kuvuga amagambo make cyangwa menshi, ariko Imana yakuzanira umuntu agakura mu kibazo. Hari abantu bafite amaperimi yaheze mu mifuka yabo, Imana yazana imodoka ukayitwara. Hari abantu bafite diplome zabo, Imana yaguha akazi. Hari abantu bafite ubwenge bapfanye, hari abantu bafite imishinga yabahezemo, ariko muri iri jambo risobanuye ngo Imana imanukanye icyomoro cyo gukomora. Kabiri, Imana izanye imiti. Gatatu, Imana ikohereje umurwaza ukurwaza mu bibazo wahuye nabyo. Hari igihe umuntu agira ibibazo abantu bakamusunika bose, famiye zikakwanga, abantu bakagucaho, umugore akakwanga, umugabo akakwanga, abana bakakwanga, ariko ibyo byose birangira ari uko Imana ijambo yavuze ku buzima bwawe rishyigikira. Rero niyo mpamvu mvuze ngo uyu musamariya nubwo byari byagenze kuriya, ariko yari afite ubushobozi bwo kuba yakura umuntu hariya yiyumvagamo kuba mukuru. Icya mbere yari abonye abantu bakamwitayeho batamukunze, avuga ngo nubwo abantu bamutaye ariko ngewe bafite imbaraga zahamukura. Rero mu buzima bwawe Imana yohereje umuntu wo gukura ahantu abantu bagutaye, kandi abantu bagutaye Imana igiye kugusanga. Abadayimoni bazi ko uzapfira, si uzapfira. Aho Satani yagutegeye imitego siho uzagwa, kuko Imana yaguteguriye
ubuzima bwawe, purani y'ubuzima bwawe irahari, purani y'agakiza kawe irahari, uko uza mu buzima bwawe birateguye, uko uzabaho birateguye, uko abana bazabaho birateguye, n'umugabo wawe n'umugore wawe n'umuryango wawe uko muzaho birateguye. Niyo mpamvu muri ubu buzima turimo nta bantu bakwiye guca imanza, nta bantu bakwiye gufata umuntu ngo bamugire ngo ni igicibwa, nta bakwiye gufata umuntu ngo abantu bavanga umuntu ngo yaraguye, ngo umuntu ngo ntabakwiye kutwegera. Yesu yazanywe n'abaguye, ntabwo yazanywe n'abahagaze. Kandi yavuze ijambo rikubavuga ngo kandi uhagaze nawe yirinda atagwa, kuko iyo umuntu aguye yavuze ngo nawe mwanzi ntunyishime hejuru, nabwo nagwa ntago nzarambarara. Bisobanuye iki? Bo babonaga yavuye Yerusalemu mu gakiza amanutse agiye Yeriko, umutambyi ngo umuntu avuga ati nukiri n'uwacu wavuye Yerusalemu wajyaga here kabaguhondagura, ariko Yesu ngo amubonye amugirira imbabazi. Hari abantu basubiye inyuma babona ko batazongera kuba mu gakiza, ariko Imana yacyafite imbabazi zayo. Hari abantu babonye bitazoshoboka mu buzima bwabo bavuga ngo reka tube duhunze Imana, kubera ko abantu bababwiye nabi bakura mu harimira kubwira ijambo ribi ukabava mu rusengero ukagenda. Hari abantu baguye kubera abayobozi babi, hari abantu baguye kubera wenda babigisha babi, ariko ndabatangariza ngo Yesu afite ibyomoro, afite byo komora abantu, afite icyo bita imiti ibipfuko. Yesu afite imbabazi zo gufata abantu batawe akabatoragura. Imana ibamugisha cyane. Ndagira ngo ntangariza abatwumva, abari hanze y'igihugu, bari mu Rwanda, abakurikiye iyi televiziyo, yuko uyu Musamariya agihari. Nubwo wowe ubona ko birangiye, ariko Imana igiye kubitangiza. Nubwo ubona ko bidakunda, ariko bigiye gukunda. Reka dusenge Imana, dusenge muri ijambo ngo Imana yohereje icyomoro aho uri hose, waba uri mu bitaro, waba uri mu buzima bugoye, waba umushomeri, waba urwaye indwara imeze ite, Yesu afite ubushobozi bwo gukiza iyo ndwara. Ndatangariza abantu yuko abantu badukurikiye mwese, izi ndwara mumva abantu barwaye ngo zabananiye ngo kwa muganga, Yesu yatanze ubushobozi. Yavuze ngo muri twebwe duhaye gutwara no gutegeka no gukandagira no kubita hasi no kubika no kurimbura. Turatangaza yuko imbaraga zisenga zikiza indwara Imana yaziduhaye. Yesu yavuze ngo muri mwebwe nimukuriya ibishimwa mu bigawa muzaba nk'akanwa kanje, turakanwa k'Imana, tuvugira Imana, duhagarariye Imana, turi ambasaderi b'Imana. Niyo mpamvu tudatinye kubabwira ngo umuntu urwaye azaduhamagare tumusengere. Ntabwo dutinya kuvuga ko Imana yaduhaye impano zo gusenga no kubwiriza ubutumwa bwiza. Turabifite, televiziyo yacu irahari ngiyi, uzahamagare nushaka bagusengera uzababona, turahari. Ariko Imana yonyine ubwayo yaravuze ngo nimurambika ibiganza ku barwayi bazakira. Ibyo ni ikintu twizera kandi turabyizeye. Rero abantu dukurikiye muhumure, Yesu aracyafite ibyomoro byomora inguma, Yesu aracyafite imiti ipfuka, Yesu aracyafite ubushobozi bwo guhereza umuntu runaka kugira ngo genda runaka kugira umumaro. Abantu barinangira bagashaka gukora ibyo batabwiwe n'Imana, ugasanga umambwiye ngo tabara umuntu akanga, ariko Yesu afite ubushobozi bwo guterura umuntu akamukura muri Amerika cyangwa i Burayi akaza mu gihugu cy'u Rwanda gushakisha, akaba yakurwaza akishyura ibyo bitaro akagira gute. Imana ifite imbaraga, mureke dusenge twizere Imana. Imana umugisha dukurikiye, niba mwumva mubyizeye neza, mubyizeye ko Imana ifite ubushobozi, mureke dusenge Imana. Ndashaka kubabwira yuko Imana iri kumwe natwe, kandi kuri channel yacu, kugira ngo wenda mutagira ngo ni ibintu byo kwirarira, muzaduhamagare tubasengera Imana. Mukirike mukane subscribe, dukore mukoreshe ya musharinge Imana, mubwira abantu ubutumwa bwiza nabo babubone, abari mu mahanga muboherereze, abarwaye mubabwire, tubasengera Imana. Reka dusenge Imana, namwe Imana ibane namwe, kugira ngo natwe Imana ikomeze dushyigikire, duhe n'imbaraga zo gukomeza kwirana ubutumwa bwiza. Murakoze cyane. Mana, mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, twamo tuvuga ijambo ryawe, tuvuga gukomera kwawe, tuvuga imbaraga zawe, tuvuga aho ukura abantu, tuvuga aho bageza. Niyo mpamvu duhagaze mu butware bwawe, duhamagaye imbaraga zawe zikiza, za zindi zakuye umuntu imaya ya Yeriko zikamuzana zikamugeza mu icumbi cy'abashyitsi. Yesu, wowe wa undi wemeye amavuta yerayo ukayemoza uyu muntu. Ni wowe ukwiye kwamara inguma z'abantu, abababaye, abarwayi, abashonje, abananiwe mu nzira y'urugendo rw'agakiza, ababuze uko bagenza, abari mu bitaro hirya no hino, abarwaye kanseri, za sima, za sida, ibintu byose, indwara zose wazishoboye Mana, nta cyakunanira. Leta robini gome dry refo edetail, kugira ngo n'umuntu wese uzumva ibi azavuye ngo Imana yarahimbazwe, kandi Imana ifite icyubahiro ku bwacu no ku bwanyu. Murakoze Mana, kuko uri kumwe natwe, komeza udushyigikire, udufashe kurica no kugira ngo n'umunsi n'umwe tuzongera kubona bene data tuvuga ijambo ryawe, tuze tugikomeye mu gakiza kawe kandi uhagaze mu buntu bwawe, mu izina rya Yesu, amen, amen.
Imana ibahe umugisha mwinshi, amen.